Gushyamamara ni bibi, nubwo muba muri kureba ngo ni abakobwa bari kugenda mu mihanda. Mujye muramanza gushishoza. Ni ukuri, naho ubundi abakobwa bo bari kuguruka nk'inyoni. Ubwo umuhungu yakubwira, ubwo yahitaga akubwira ngo "Ndagukunda" se, cyangwa ari muto? Oye, ndagukunda nyine. Nese wewe ugiye gukoresha umukobwa umubwiraga ngo Utabamenye uyu munsi ni ukubeshya. Twashima Kagame, ni ukuri. Cyane kubona umuntu wo mu myaka 80 aba akibasha guhinga nyine ngo. So reka atangire twibwira, atuganirize, twiganirire muri make. Mukecuru, witwa? Donata bemera iki? Wemera iki? Hano ni mu karere ka Musanze, umurenge Bakimonyi. Ugusanze rero wibereye mu murima, urimo ukorera inyanya zawe, bisa nkaho wari utashye. Uyu murima ni uwawe? Reka, ni ukwatisha da. Ukwatisha? Mm. Ubu watisha amafaranga angahe wenda ku gihembwe cy'ihinga? Aha ngaha ni ugutanga nka 300 kugira ngo uve hariya hepfo ugere hano, ni 300. 300,000? Mm. Ubusa avamo undi uzi harengamo n'ibindi 300,000 ushora mu Inyanya iyo zeze zikera ushobora gukuba. Ushobora gukuba. Mm. Bo ugereranyije wenda, iyo ubaze ifumbire, abakozi n'umurima n'umwanya wataye, uba ubona bihagaze nk'amafaranga angahe uba warashoyemo hano mu buhinzi? Mu murima nk'ubu ngubu utanga 300, ubwo ni nk'imyaka 2. Iyo myaka 2 rero, mu myaka 2 nawe ufite icyo uri bukuremo, ntabwo ari iki gihembwe cy'inyanya gusa. Ubu izi nyanya nizivamo turashiramo ibigori, ibigori bizera mu kwa kangahe? N'ubundi mu kwa kabiri. Ubwo n'ubundi twongere dushyiremo izindi nyanya uko duhinga. Nibwo musaruro dushakaga twebwe. So, izo nyanya nizivamo mu mwaka, imyaka 2 ariko izaba itarashira, mwongere mukomeze mpaka ya myaka 2 ishize. Nimara gushira rero, nitubona turi guhomba twirorerere, nitubona turi kunguka twongere twiyongeze. Mwongere mu mandi mafaranga. Uko bibaga. Okay. Nari ngize ngo ni igihembwe nyine kimwe cy'ihinga ukaba wishyuyemo 300,000. Niba ari imyaka 2, byo birumvikana ko ayo mafaranga yo uko byagenda kose agomba kuba yagarutse. Ngo da. Ntabwo Garagarukaga, nawe ntiwagira ngo ugiye kuguma igihembwe kimwe. Igihembwe kimwe iyo gihinze habaga igihe uhombye, ariko noneho muri wa mwaka habaga igihe ugaruje ayawe, ubwo undi mwaka ukunguka. Niko twe dukora. Ubwo mbese twubwo tumeze nk'abari gucuruza. Ni muri gucuruza. Ese rero nabonye ari umurima munini cyane nyine, mbona byanze bikunze hajyamo amafaranga menshi, birumvikana ko ariyo mpamvu nyine umuntu aba agomba kuzitaho cyane. Ubwo rero hari umuntu wenda uba udukurikiye atazi uburyo bigenda kugira ngo umuntu ahinge inyanya, wenda ugiye gutangira utubwira uburyo bategura umurima, bagategura n'ifumbire, kugeza nyine bageze aho batera inyanya. Ubu iyo igihembwe kigeze turahinga, twamara guhinga tukayoreramo ifumbire y'imborera, twamara kuyoreramo ifumbire y'imborera tugacukura imyobo tugashyiramo ya mborera. Noneho ya mborera rero tukinaza intuza inyanya. Inyanya rero tukagiye, twamara kuyinaza muri za mborera twacukuye ya myobo, ubwo tuba turi gutera imbuto. Ubwo zamara kumera tukazazibumburira, zagera hejuru ubwo tugashyiramo imvaruganda. Ubwo gukorera ni ukugira gute? Bagara. Bagara. Kuko turi gukora. Tugatangira kubagara, zamara kujya hejuru tugafata uduti ngo turiya tugashingirira. Izi nyanya zirarusha cyane, ntabwo zoroshe. Nabibonye. Ni ukuri inyanya zirarusha. Ubu niho tuvamo, uje guhinga inyanya ntavamo umurima. Kuko tuba tubabi iyo twumye, iyo tuboze tukaruborera nko ku runyanya rurabora. None rero ni uguhoramo, ugahora ureba akababi kagiye kuba nabi nanga si agasimba kagiye kururya ukagakuramo. Uko duhinga. Ubuse harya watubwiye ko ufite imyaka ingahe? Nababwiye ko mfite imyaka 70. Imyaka 70. Imyaka 70 ukaba ukibasha kunama, ukaba ukibasha kuza mu murima mu gitondo. Kwihambira. Ubwo rero ugiye kutubwira ibanga rero mwakoreshaga kera mukiri batoya, kuko izo mbaraga ni izo mu bwana, ntabwo ari izo kuvuga ngo ni izubu. Ugiye kutubwira wenda tunagereranyije nyine, tunagendeye no ku bintu by'ubuhinzi kuko aribyo turimo, ugiye kutubwira ukuntu kera mwaryaga nyine kugira ngo mugire imbaraga, wenda tubwire ibiryo bimwe na bimwe bitagombaga kubura ku isahane ku munsi, haba mu gitondo cyangwa nijoro. Ubwo twewe tukirerwa n'ababyeyi hari imitsima y'amasaka. Ya mitsima y'amasaka rero wa mama bakayiteka, iyi mitsima y'amasaka babetaga ku rusyo tukiri bato, bakazana inzuzi tukarisha, tukarya n'inyama. Inyama kera zarahabaga, tukarisha inyama, iyo mitsima. Abanywa amata bakanywa amata, kuko twese ntabwo ariko tunywaga amata, ariko n'abanywa amata bakanywa amata, tukanywa inzoga. Batwarataraga kera, nta mwana mbese wa mbere wasonzaga nk'ubu bari kurya ubusa, ngo bari kurya ubunyanya, ngo ubunyanya n'ubuzi. Ntabwo twaryaga ibishyimbo n'umutsima gusa, twe ntabwo twaryaga ubuzi, nicyo cyatumaga dukomera. Bagateka ibyo bihu by'inyama, ibyo bihu by'inka, bakaba barabigize, barabyanitse, bikamaza nk'umwaka, ukabona bitetse n'ibishyimbo, tukabirya. Rero tuzaba tumenye dukomera. Ubwo wenda nk'ikintu wibuka kera nyine ukiri mutoya uri mu rugo, mu rugo iwanyu bakundaga guteka, hari ukuntu nk'ubu wenda ababyeyi bamwe baba bakunda kurya ibishyimbo, abandi bakunda inyama, abandi bakunda ifiriti cyangwa umuceri. Nta mafiriti kera gahabaga. Ah, ntayo. Amafiriti kera gahabaga, amafiriti zabaga inzuzi, inzuzi bakaziteka mu bishyimbo. Ubwo nibwo amafiriti. Naho ubwo bumesa buje vuba. Ni impamvu koko buje vuba. Buje ndi mukuru, naje ko ndi kubirana, buje ndi mukuru. Ntibacu ntabwo bakundaga guteka ubwo butasi babukuye hehe? Ntabwo, nta mavuta bwahabaga, ntabwo. Ubwo rero bwabaga bw'abazungu. Bwabaga ari ubw'abazungu. Aho mu giturage twiriraga iyo imitsima y'amasaka n'izo nzuzi, ngo ubwo twariye neza. Inzuzi ziriya zo mu gihaza mo imbere. Ubwo kugira ngo Bakazisekura. Barazisekuraga bakaziteka mu bishyimbo. Bazikarangaga, nyuma bakazisekura, mbese nk'ubunyobwa. Ubunyobwa uri kubona ko bari guteka ifu, ngo ni ubunyobwa nyine bari guteka. Niho kera barazikarangaga inzuzi, nibwo bunyobwa bwa kera. Bakarangaga inzuzi, bamara gukaranga inzuzi bo noneho bakazisekura, nanga bakazibeta ku rusyo nyine, kuri cya kibuye. Bamara kuzibeta, ubwo hasigaye bari bafite n'utunuza tuyungururaga. Tuyunguruzo. Tuyunguruzo tuyungururaga, bajaga baragira gutyo nyine, nk'uko kera twasekuraga umwumbati. Umwumbati barawuteraga, ngo bajyana ku nsyo nk'izi. Ntatswe zari zaza habaga, twarasekuraga, bakafata akayunguruzo, bakajya barayungura, tukarya ubwo mutsima wabyo. Ubwo ntitwaryaga ubwo bugari rero, ubwo bugari bwabaga nabwo nk'ibigori, kuko basekuraga. Ubwo rero noneho n'izo nzuzi bakazisekura, za nzuzi bakazishyira mu kayunguruzo, bakajya bateka mu bishyimbo, tukarisha umutsima. Ibyo bintu njye nabona. Ya, ubu biragoye rero, ubu ngubu biragoye ko ibyo bintu wakongera gupfa kubibonaho nyine. Babikura he? Bandi bagihinga ibihaza. Nta bintu bikihari bya kera, ntabyo wabona. Ko mise niheba. Ni ukuri, bya kera ntabyo wabona, ni ukuri, ni ukuri. N'uyu musaza wabwira si nguyu, si uko yiragiriye inka ye. Ibi byo twaryaga bino ntabyo mwabona. Ubu nawe ari muri za 80 gutyo hafi. Ibi byo twaryaga kera ntabyo mwabona. Mwe muri kurya ubugari. Ubugari ngo ni imitsima, ibigori ngo ni imitsima. Babetaga kurusya umutsima w'amasaka, ko ari gutunga abagore, bagatunga abagabo, bakanywesha amata. Ni ukuri. Ubwo nigeze kumva nyine uvugaho ngo barengaga bagatara inzoga, ubwo n'abana bose babaga bemerewe kunywa inzoga. Kunywa baranywaga, kunywa baranywaga, nta n'umwana kera wakundaga kurwana bwaki. Ubona ari iyo mpamvu batarwaraga bwaki. Ni ukuri, kuko baryaga ubwo mutsima bukabakomeza, bakanywa ago mata, bakarya iyo nyama. Bakarya iyo nyama, barya urwo ruyuzi n'ibishyimbo bihiye bikuze. Kumva umugore arakomeye, kumva umugabo arakomeye. Mbese n'ubu buzi buno bari kurya, ntabwo ari ubuzi abantu buno bari kurya. Dore rero. None wowe uteka amazi, nyuma yo guteka amazi ukoza ubugari, guhaye abana ngo ntibarye, ngo ubwo barariye rero, ni ukuri. Reka na muze nawe gerari tuganirize, reka muri ababyeyi. Oya, ndayicunga, nta kibazo ndabona. Witwa nde muze? Nitwa Munyarugero. Munyarugero. Muze rero nawe turagutomboye burya, ngo utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasize avuze. Ariko ubwo ngize amahirwe yo kwihura na muzehe wanjye, ubwo na sogokuru wanjye, kuko ubyaye papa nka gatandatu. Ubwo rero aduhuye na mukecuru, nawe yari yibereye mu murima, turimo tumubaza ukuntu inyanya bigenda iyo bazihinga. Batugize amahirwe yo natwe turakubonye. Mugiye kutubwira rero ku buzima bwa kera, ukuntu mwabagaho muri mu myaka nk'iyacu, ukuntu mwafashaga ababyeyi. Twe ntabwo twize, akazi twakoze ni ukuragira inka. Nk'iyo myaka 17 twari turagiye, mu myaka 18 ubwo tujya mu kizungu, tujya gukorera abazungu. Ubwo hari ahagana hehe? Wenda niba ndumva hari hataraza aho uturere twari duhari ariko. Reka da, twari muri Kongo. Umwana yabwirirwa ejo akajya akagira. Ndagira ngo nimwe mufite ubuzima bwiza, ntimurikiragira. Kugira ngo se Murakurira mu ishuri, ubundi warangiza amashuri ukabona akazi k'ikaramu. Noneho twe rero twaravutse dusanga amashuri nyine yari ahari, bamwe ababyeyi bacu ntibagira ubwira bwo kutwigisha, tukaba aho ngaho ngo jya kuragira y'uwo mwana. Nta wundi mwuga bari bazi, ni ukuragira inka. Nubwo nyine nageze aho nyine njya mu kazi k'abazungu ko gukorera amafaranga, ubwo data afata inkoni aragira inka ye, njya gukorera amafaranga mu bazungu mfite nk'imyaka 18. Hari muri Kongo? Ari muri Kongo. Ubwo babahembaga nkangahe ku kwezi cyangwa se? Ni amafaranga y'ibikongomani, sinayibuka ubu ngubu. Ubwo rero dukurira muri ibyo mu murongo uwo, tugera igihe dushaka abagore muri za mirongo, nashoje muri 78. Ubwo amashuri Gushaka umugore. Yeah. Ubwo duheraho tubaho, ariko nyine muri Kongo nta wanywaga amazi arimo imiti, twabaga dufite amasoko aturuka mu misozi no hirya no hino, amariba, ubundi tukanywa imisururu n'amata y'inka adatetse. Inka zarishaga ubwatsi mu byuzure nk'ibi, ye ubundi zikaba mu bikuyu. Ibikuyu nibyo bita amafamu. Amafamu. Ye niyo mafamu. Ubwo rero dukorera muri ubwo buzima, tugahinga amasaka, tugahinga ibijumba, tugahinga amageri, tugahinga ibirayi, noneho ukarya ibiryo bivuye mu murima ako kanya, ibijumba bakabikora ako kanya bakabiteka. Iyi miti itara, nta miti yabagaho. Noneho ubwo rero ugasanga twebwe rero tugejeje muri iki gihe, tugasanga iyi miti byaratubereye inzaduka. Noneho ubwo rero twarya ibiryo nk'izi za kawunga, ntituzi iyo zituruka, imiceri ntituzi iyo ituruka. Mwajyaga imitsima y'ibigori kera? Oya, twaryaga imitsima y'amasaka. Mwajyaga ku Kibuye? Yego, twaryaga imitsima y'amasaka, noneho tugakomeza ubuzima bwacu bwo kurya ibijumba n'ibirayi n'ibishyimbo n'amashaza. Ngibyo ibiryo twaryaga. N'ibitoki. Inzoga twanywaga rero, izi nzoga zabaga zitaratera, ni imisururu. Imisururu, mwanya hakabamo intango. Ahandi hakaba urwagwa. Oya. Hoya. Nuko umuntu yishigishiye gusa. Ni umwimereri, ni amasaka bahunikaga mu bigega. Ubwo rero bagahunika, barangiza guhunika igihe cyo bakayahura, bakinika mu mugezi, bakayinura, bakayoza, bamara kuyoza bakongera bakayinika, noneho bakayashyira ahantu hamwe akazamera. Ya masaka bamara kwinura amaze kuma, bakabeta ku rusyo rw'amabuye, nta zamuri zari ziriho. Ubwo bagasabika, bagacanira. Bakazagera igihe cyo kwenga ariko bafite umusemburo. Abana banari kurya, bari kunywa. Basabitse, baracanira, bashyiramo ifu, noneho umusemburo ukabira. Wamara gushya rero bagacanira amazi akabirindura, ya mazi bakayaterura bagashyiramo ifu. Bamara gushyiramo ifu bakakora ikintu cyitwa uruyama. Rwa ruyama rwamara guhora rero mu gicuku nijoro, bakabona bagashyiramo umusemburo, noneho umusemburo ukabiyo haba nk'ejo ku manywa umusururu ukaba warangije gushya. Mu masaka. Mu masaka, mu ifu. Mu masaka y'amamera. Ya fu babese. Mu masaka y'amamera. Ubwo rero uwo musururu wamara gushya abantu bakanywa. Batumira bagenzi bawe, ugasanga Ugatumira. bahaze none buno. Iyo misururu rero ntiyagurwaga, ni ugutereka. Tereka gusa. Gutumira bagenzi bawe. Bagenzi bawe bakaza. Abagenzi bari kugenda bose bakaza bakinywera. Waba ufite akazi nko guhinga, ugatabaza abasore nkamwe, mugafata imizenzo maze mugahinga, mugataha muhinze nk'hegitari cyangwa ebyiri. Akabatereka, bakabatekera ibiryo nuko mukarya. Nta mafaranga- N'inzoga zose bakajana mu kanwa. Ibyo gutereza amafaranga ntibyabagaho. Baterezaga na bazi. None iki gihe Uzarya nuko ariye avuye mu kw'abandi. Ni ukuvuga ngo agiye kurya ari uko avuye guca inshuro. Iki gihe ni ugukoresha amafaranga. Nta wacaga inshuro wari uri. Umwana kuvuga ngo araragiriye inka ni ukumuhemba. Kera wabonaga nk'umwana akakuragirira mukabana nk'umwaka, imyaka 2, ukamuha inka koro, ukamugabira. Ngibyo byabagaho. Nta bihembo byabagaho. Wabona ari umwana we mukabana ukamusabira, ukaba uwawe, ukamukwerera, mbese akazaba umwana wawe, mwakomeza kubana ukazamuha n'umunani. Akakubera umwana rero, akaba umwana wawe, umwana mu bandi. Nuko kera byabaga. Wanasaza abasigaye bakamuha umunani akiberaho, ndetse ntuzamenye ngo afite iwabo. Ubwoko bwari ubwo aho yakuriye. Nguwo muco niko byabaga kera. Iby'iki gihe ntabyo rwose. Nguwo muco twabagamo. Iby'iki gihe bari kujyana. Hari urukundo cyane. Hari urukundo cyane. Hari urukundo. Ngiyo mibereho twabayemo niyo. Inka zarishaga ubwatsi nta kuriha. Ngo hariya ni mu kwanjye, hariya ni mu kwanjye, uya. Ukavana nk'ino ukazagira iyo za Rwamagana, ugafata iyo mu Mutara. Inka zimuka. Inka ntawayikumiraga. Inka ntawayikumiraga. Nguko twabayeho, twaje kubaho byageze igihe bipanda muri za 80, niho hateye gukodesha. Abafite ibikubi bagakodesha, ukajya ukodesha uriha amafaranga y'ubwatsi. Icyo gihe mutangira gukodesha wenda ifamu cyangwa se ibikuyu, ubwo ni igikuyu kimwe niko nabivuga, cyangwa se ibikuyu wenda, ubwo icyo gihe byari bihagaze amafaranga angahe muri iyo myaka? Icyo gihe sugira ngo nayibuka. Oya, twari muri Kongo, byari ibifura bya amafaranga ya Mobutu. Wa Zabanga. Icyo gihe sinayibuka. Wakondesha nk'ahantu 10,000 uti ni za miliyoni ndi gutanga. Ubwo ni ukuvuga ko ubwo kera habaga amafaranga. Ubu inka iri gukodesha muri Kongo amadolari 10 ku kwezi. Inka imwe. Gufata inka ukayishyira mu ifamu ni amadolari 10. Amadolari 10 ni 12,000 by'amadolari by'amanyarwanda. Idolari riri kuvunja igihumbi icyabiri rimwe. Bo amafura ya Kongo ni ukuvuga ngo buno sinzi uko idolari riri kuvunja amafura. Rino rya Amerika riri kuvunja 1200 n'utundi duce turenga. Yego. Urumva rero amadolari 10 ubwo y'icyo gihe cyangwa se y'ubu ngubu nyine amadolari 10 y'ubu ni 12,000 hafi 100. Yego. Utundi tw'imisago. Ubwo ahubwo ndatomboye tuje no ku kintu cy'amafaranga. Amafaranga ya mbere watunze ukoreye kera ukiri mutoya, sinzi niba wari ukiri mu Rwanda, ariko amafaranga ya mbere wakoreye yawe nyine, wakoreye umurimo runaka? Hano ho nahageze ndi umusaza, ndi umugabo. Wageze uri mukuru. Reka mukecuru nawe atubwire rero amafaranga ya mbere yabitse ku mufuka wiwe yabitse wabaye araye ino cyane. We yabaye natubwire. Jewe nshinga gukorera amafaranga nari nkiri muto, namanje gukora amafaranga 5 5 ngera muri 7, ubwo nta mafaranga rero bakagura umwenda, ngera mu 8, ngeza mu 10, bigera muri 15, mu 15, 15, 15 uti natomboye, ni ukuri. Mbese ubwo tugeze mu mafaranga 800, ubwo naho intambara ikwiriye. Ubwo 15 yashoboraga kuba yagura n'iki? Ehehe, 15 ntabwo twaguraga n'umurima. 15 ibihumbi yaguraga 20 umurima. Ntibyaguraga umurima ku Bukonda. Yego. Nanjye nawe utanze buno ndi umugore. Ubukonde. Nanjye ndi umugore buno, nawe utanze hano hejuru 20,000 barawukonda, barawujana umurima, ubutaka barawujana. Bari baguze. Yego, ndi kuwugurisha. Icyo gihe byo kubaruza ubutaka si ibya burundu, twagiraga ibya burundu ko buri wese yari afite umurima we gusa, ari ibya burundu twari dufite, buri wese yari afite mukwe gusa, nta mpapuro zabahabaga, nta bitabo umuntu yagiraga ngo arabitse mu mazu ngo umuhara ngo ni mu kwanje ngo ni kubarura. Oya, wagenda ugatema igihuru gusa ukihingira, utaha ni mu kwanje, ukagenda ugatema igihuru gusa ukihingira, utaha ni mu kwanje. Niko byabaga mbese ibintu bicitse. Kera. Oya, ntibababonaga ibingana n'abakobwa ntibababahaga, oya, bababahaga abahungu nibo bahaga mu ntuza baba bubatse akabatekesha umwana wanje uri hariya, umukobwa nawe aba agiye iw'abandi, sebukwe nawe akazaha umugabo we, nawe bikaba ibye. Niko kera watungaga ibyawe. Waba rero iwanyu baragushimye, bashimye umukwe, unyumva, bashimye umukwe n'umukobwa, babonye ko umukobwa n'umuhungu bari kumwe, mbese barabakwereye. Akagenda akagira ate, akabaha intuza ya nka imaze kubyara, akongera agafata inka, akongera nawe akabahereza ati: "Bana bategeye inka mwakire." N'ubwo murima ubwo bamujaniye inkuru y'abana bamaze kubyara, mwakira aka karima ni ingobyi y'umwana, bakagenda baca ngo ni umukobwa, ni umukobwa bamuhaga. Aho ntawe umukobwa yagabanaga n'umuhungu, oya, yabaga oya. Bibaye buno nta mukobwa wasabaga iwabo 8, ntawe. Yewe, umukobwa akabona Ni buno nyine isambu, akagabana byabaye ngo isambu. Abana bose ngo ni bamwe naho. Ariko kuko kera ntibyabaga. Kera ntaho byabaga. Kera ntaho byabaga rwose, ntawe byo kuba ngo iwacu ngo ngiye gusubayo 8 mfite basaza banje, oya, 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 byabaga kirazira, byabaga kirazira, kirazira. Nanga ababyeyi bawe ngo niba wapfuye ngo ugiye kuzungurayo uri umukobwa, abasaza bawe baguhaga bashaka, baguhaga amarira ukagenda. Aba bagendaga ngo iwacu ngo bashaje, ngo none ngo turagabana ibyabo, oya, ntabyo byahabaga. Ubwo wahukanye wabaye indushyi, wagendaga bakagushira ikiraro, ikiraro baguhaga cy'uburuje. Iwanyu. Wayo. Iyo wabaga wahukanye. Ni ikiraro cy'uburuje, ikiraro cy'uburuje. Ni inzu Mbese wagenda ni ukababwira ngo akazu bubakaga k'ibyatsi. Utwatsi. Inzu yitwa Inyarwanda. Aga mazu garahabaga. Hari uturaro tumeze nk'ibyabaga nk'ibigega. Rero n'ibigega abana bo ntibabizi. Oya, ubu ngubu ho amajyambere yarateye. Kera nyine baryaga neza bakanywa, ariko wasangaga bari mu bujiji, baryama nabi, barya batubaka, babaga mu mazu mabi. Ubu ho abantu barajijutse, ubu niho iterambere rihari, bari mu mazu agaragara meza aya ruzungu. None babaga mu mazu y'ibyatsi. Imvura ikaba ari kubashora. Ubundi imvura yaba yaguye Ariko bakavirwa bashonga. n'ibyatsi, bakaja mu bishanga basakara. Bikorera ibyatsi. Ibihombagoro bikajya birabagwaho. None ubu ngubu reka da. Ubu rwose ubirebye kera ibyiza ni uko nta burwayi bwari buhari n'ibindi, ariko ubu ho ubujiji bwarashize, abantu rwose bariho neza, baryama neza, barajijutse. Ubu tumeze neza da, ubu ntawe uragira ngo araraye yitwikiye intara. Naho kera baraga bitwikiye intara bari kuturirwa. Mukecuru nawe muzehe, ubu rero hari abantu badukurikiye tungana, usibye ko njye nabanye na mukecuru cyane intara nyizi. Hari umuntu ushobora kumva intara akagira ngo ni amajyepfo, amajyaruguru. Mugiye kudusobanurira intara. Intara nyine iyo uvuze ngo kurara witwikiriye intara, nk'iryo jambo ry'Ikinyarwanda, mugiye kuridusobanura mutubwire. Intara iyo ariyo. Ubundi mu Kinyarwanda bayita inkoko. Hariho inkoko, ni agatuza. Ni agatoya, ariko burya byose ni inkoko. Noneho intara ni akantu, ni ikintu babohaga. Ubu barabiboha. Bakabiboha, nibyo bigosora ibishyimbo bamaze kubihura. Ye. Bagahoma. Nabi mbere. Bayiboha mu migano. Intara ni urutaro. Niyo ntara. Oya, intara narizi, ahubwo nari Oya. Icyo bitwikiraga ni isinde. Iyo ni isinde. Isinde. Y'imigano, ubundi inyuma bagasakaza ibirere. Iyo ni isinde. Hariho rero n'intara bagosozaga ibishyimbo buno gutya. N'ubu ziracyahari. Yego da, ubu ngubu turazifite. Kuko ibishyimbo baracyabihinga. Na n'ubu baraziboha, turaziguraga da. Ariko imvura yawe iguye, waba uri turi uraryamye, ukazana intara ukiyorosa, abana bakananirwa kuryama. Nuko twashima Kagame. Twashima Kagame, ni ukuri. Ni ukuri twashima. Mwari mukomeye, yego. Reka tugende nyine tureba ababyeyi bakuru baturuta, batuganirize, batugire inama, baduhane, banaduhanure, baratubwiye n'ukuntu kera babagaho. Urumva ibyo ni ibintu dusoma mu bitabo, tubisoma mu bitabo, ibitabo byanditswe n'abantu ushobora kukubeshya. Ariko iyo wihuye n'umuntu nyine umusaza akakubwira ati: "Sha, ndabyibuka naraburaye uwo munsi," urumva ntabwo ari kimwe nk'uko wabisoma mu gitabo. Kandi nanone hari abandi bantu baba batari bubone umwanya wo gusoma ibitabo, ariko akaba yakumva ikiganiro nyine nawe akifuza kujya gushaka umusaza baturanye ngo bamuganirize. Rega ubu mukecuru nawe muzehe, ubu ngubu inama muba mutugiriye, ubu nanjye mugiye gutangira njye ndya umutsima w'amasaka, ariko Nkawe wakibona. Ugomba kugura, wagura ifu y'amasaka n'iy'ibigori n'iy'ingano n'iy'uburo, uwo mutsima bakawukora akaruwurya, ukareka ubugari bw'umwumbati. Ugafata ingano, amasaka, iy'ibigori, ukavangavanga, ukabiretana. Cakara nicyo ni ku rusyo. Ni ku rusyo. Urusyo n'ingasire yarwo twabita. Gutya gutya n'ikibuye. Ariko ibyo rero byaracitse kuko ntabwo Nta n'uwakiki. ntibyihuta. Ndetse wakiki. Urumva imashini ni aka kanya ukaba ubonye ayo moko ane. Nta mwana wowe wagujya. Ndetse ntiyawurya. Nta yagujya. Nta yagujya. Uba ukomeye. Yaryoga se. Bakiryoshye. Oya. Oya. Iraryoha, iraryoha yakesha. Uraryoha cyane. Ubu ntawe wagujya. Ubu. Abo ntibawurya kuko uba ukomeye. Ubu ntiyawurya. Yego. Yego. Inkaza. Isogo. Inkaza bakayishyirwa umutsima n'amashaza n'ibindi bishariraga byabagaho. Wabikura he ko byabaga mu ishyamba? Ntibyaboneka. Wabikura he izo mboga? Izo mboga zararyohaga, inkaza n'isogi. Inkaza ariko isogi. Izo nkaza ukaziteka mu mashaza maze bakabita icyo gitsina, maze bakarisha. Wa mugabo we, ko njyewe navukiye mu bakecuru. Ibya kera byo ntitwabibona. Nta kera ntaho byaboneka. Ntabwo twabibona. Umanza dukeya. Birahenda. Umanza duke. Ni amafaranga ibyo, buri kantu kose ni amafaranga, buri kantu kose ni amafaranga. Noneho kera twarahunikaga twabyikurira mwacyo. Ariko iki gihe muba murwana n'igihe, ubundi ukavuga ati reka mpinge ibyera vuba kugira ngo nayo mafaranga. Reba nk'ubu amasaka barayaciye inaha. Niyo twahingaga amasaka, tugahinga ibigori. Akera kandi. Twarahunikaga ni ukuri. Ibigega amasaka inaha habaga amasaka, uti ni amasaka bagatema bakararura. None n'abasambo babaye benshi, n'uwayahinga ntiyayasarura. None barahunikaga agakanundwa, baranundwaga. Nabonye bayahunitse kiriya, bayashyize ahantu nko mu mazi, bayashyize mu mifuka. Ubwo ni ukwinika, bari gushaka Babyita kwinika. imisururu, bari gushaka imisururu. Babyita kwinika, baba bagiye kwinika. Kwinika bitandukanye. Ah ah, basaruraga bashyira mu kintu. Rero ukabika. Ukabika. Bashyira mu kintu. Nayo bashyize mu mazi baba ni ukwinika. Ye umutiba. Ntabwo ikigega. Cyangwa ikigega. Nanjye njya numva nyine ngo ikigega cya kera, ndumva sima zari zitarabaho muri iyo minsi, sima. Ubwo icyo kigega cyabaga cyubatswe n'amabuye. Babaga nibi ni intuza ni Bacaga uduti, bagashinga, bakubaka uruhiza, barangiza kubaka uruhiza bagasakara uruhiza. Noneho rwa ruhiza bamara gusakara, hasi rero bagatera imbariro imbingo, barangiza gutera imbingo bakazana ibyatsi by'ibishagari, bagacomeka, bakagishishira. Barangiza kugishishira rero, ukaruhamo imyaka. Ugashyiramo amasaka. Naho ibishyimbo bubakaga umutiba hanze, nabo bakawusakarira, bagashyiramo, unangana nicyo kigega. Bakawuhoma, bamara kuwuhoma bagahura barunda. ibishyimbo, bamara guhura ibishyimbo bagahunika muri wa mutiba, cyangwa Bararunda. ukawushyira mu nzu. Naho bashyira mu nzu. Urihangana njye nkutira ku kamikoro. Ubwo numvaga njyewe ikigega nyine, wavuze ikigega ngira ngo ni ukubaka amabuye. Bino n'amabuye bisanzwe. Oya da. Aho mbere ho bubakaga imigano. Imigano. Bakakiboha, bakaboha ikigega cyo gutereka. Naho iki ngiki umugabo agambye cyitwa rugo rw'inyambo. Cyitwa rugo rw'inyambo. Ugambye cyitwa rugo rw'inyambo, ni icyo gushyiramo ibintu bike. Rugo rw'inyambo. Baguraga imigano nanga se bakaja gututira kera, ishyamba batari barifunga, bamara gututira bakaboha ikigega kivuye aho ngaho uri gutya, gutya nguko tumeze gutya, kuba ko ari nk'inzu, bakakiboha, bakamaza kukiboha burago. Bamaze kukiboha nk'ikirago, bagera hariya bakagikuba, bagera hariya bakagikuba, bagera hano bakagikuba, bakakiboha, bari kuboha nyine nk'ikirago gutyo gutyo, kikaresha nawe. Cyamara gukoresha nk'uko uhagaze bo, ubwo nyine bakubaka ni rwa mugani uruhiza, ikintu cyitwa uruhiza, bakagisakarira hasi. Bamara kugisakarira hasi, ubwo akaba yayenze nk'abantu nk'umunani, bakagitera cya gihiza. Bakazagenda, bamara kugenda cya kigega, ubwo bakaba bagiteruriye nk'aga mabuye nka hano bacyubakiye, bakagiterura bakagiterekaho. Bamara kugiterekaho, noneho rwa ruhiza bakazazana, bakazagira gute, bakazarutereka hejuru gutya, nacyo kiri hejuru. Noneho umwana yaje kucyurira kikangana na kiriya gishyimbo. Kiriya kibuye ruriya rutare ndi kubona hakurya. Ye. Noneho rero uba wejeje, ukajya urohamo gusa, urohamo, urohamo, urohamo. Utareba aho bigeze. N'umuntu akaba yararamo. Yego da. N'ubundi akaba yararamo. Noneho njye niko nasanze iwacu igihinga. Noneho ubwo cyakuzura, cyaba kirasaguye. Noneho ya rugo rw'umwambugambye akarimo udusigaye bamena amasaka bagiye bararobanura amabi, benda guhura nka Yo kurya. Yo kurya bavuba. Uko amasaka bararobanura n'ibigori, kera twarezaga tukarobanura imice, ibintu byitwa imice, tukarobanura. Twamara kurobanura, ubwo ya mice ko dusuka mu rugo rw'inyambo, cya kigega kirimo ibintu bizima n'ibigori kwabaga uko twe twahingaga. Niba ari intuza, ari ubwo buro ukabuhinga, bakubaka iyo rugo rw'inyambo kuburo nyine, nabwo ntirwagurirwa ikigega, rwagurirwaga rugo rw'inyambo. Noneho ya rugo rw'inyambo nayo bakayisukamo bwa buro, ugasanga ubugega mu mbuga ni akangari. Huzuyemo ibigega. Ugasanga ni akangari akamasaka. Ari icy'amasaka, ari icy'ibigori, ari icy'uburo, ugasanga mu mbuga birajiguje urugo. Birahuzuye. Ubwo ni ko kera byaba. Ubu nta kigenda dufite, ntacyo rwose, ntacyo. Ni ukuri no nta kintu tugifite rwose, ntacyo. Ayaya. Ni ubushyimbo turi guhinga, ni ukugenda ngo ni imifuka yatewe, nibyo turi guhunikamo. No ya kiro 100. Tuno twa kiro 100, ngo nawe wajeje kiro 100, ngo ubwo wawe mukongo naho. Oya, ni ukuri. Ni ukuri koko pe, ni ukuri pe, ni ukuri pe. Urabukoramo kangahe? Kiro 100 urayikoramo kangahe? Urabura umunyu, tureka ushaka kujya kugura umunyu. Uragira ubwo kereka mbese nyine wifite nk'akandi kazi nanga se nk'akandi gacuruzi ufite, akaba kujya kuguramo umunyu. None kiro 100 ngo uri wejeje kiro 100, ngo ni imyaka wejeje, nta myaka buno turi kweza nayo ntayo. Muze rero umukecuru agiye kuguha ku kamikoro, tubwire ibintu bibiri bya kera nyine byacitse burundu. Byacitse burundu rwose, byaba byaba ibiribwa, byaba n'ibintu abantu bakoraga utakibona nyine ubu ngubu. Ibintu bibiri. Haba umuco, haba mu biribwa, nk'ibintu bibiri wakundaga kera ariko ubu ngubu utakibona. Ubundi ibihingwa biracyahari, ibyo twahingaga birahari, usibye amasaka niyo turi kujya tubura, n'amashaza. Amashaza nayo biterwa n'imirima mike, ariko ibyahingwaga kera na n'ubu biracyahingwa. Nuko rero ubu birahingwa nibyo, ariko noneho amafaranga yarateye, ntibagihunika. Ni uguhita umuntu agurisha. Ni uguhita agurisha. Ubwo rero nicyo gituma ubona inzara idashira mu gihugu. Abantu babaye benshi, ntawe ugihunika, ni ukuvuga ngo urasarura ujyana ku isoko, n'amakene yabaye menshi. Ubwo rero ni ukuvuga ko umuco warashize wa kera, ntawe ugihunika, ni uguhunika mu isoko, niko bihagaze. Nta kundi, ngo ni iterambere niko tubyita, ariko buriya nyine Imana iba ifite impamvu igenda idukura ahantu hamwe itujyana n'ahandi. Umukecuru rero nawe agiye kutuganiriza kera nyine umuntu akiri inkumi, umukobwa yabaga ari inkumi. Ubwo murabibona ko nanjye ndi gusaza, nde ugiye kutubwiraho, ugiye kutubwira rero ukuntu byagendaga iyo umuhungu yabaga yagukunze, byagendaga bite, cyangwa se urukundo rwa kera byabaga bimeze bite? Urukundo rwa kera twewe tugikundana n'abasore, ubwo ibya kera ibyo bya mama byo ntabwo mbizi, mbizi ibyanjye. Byawe, yego. Ubwo uhuye n'umusore mbese nyine ukabona aje iwanyu, yaje iwanyu ninde bakwicara kwaba gutazi ikiri kumugenza, noneho yakwicara mukaganira, mwamara kuganira ntiyakubwira ko agukunze uwo munsi, mukaganira, mwamara kuganira akigendera. Wajaja kubona ukabona urugero aragarutse, ubundi ukabyuka muhinde we akicara, nta kumuzimanira, ni ukwiganira gusa akigendera. Ubwo noneho nawe ubwo mbese nyine niba muri kuganira akaba rya tobo ryawe riri kumugenza, rya tobo riri kumugenza, niba wemera, utaremera ukamusubiza uti nzaba ndabitekerezaho. Ubwo umuhungu yakubwira, ubwo yahitaga akubwira ngo ndagukunda se, cyangwa ari muto? Ndagukunda nyine. Nese wewe ugiye gukoresha umukobwa umubwiraga ngo uyu munsi ni ukubeshya. Ubu ngubu Icyo gihe ho wamubwiraga ukamubwiza ukuri, nabwo kumubwira mbese mukavugana mu magambo ntawe byahuraga, ntawe byahuraga ra, mwaganiraga ibindi. Noneho waje kubona ukuntu koherejwe impapuro zacu twakoraga za telefoni nazo zahabaga, ugakohereza agapapuro ukagasoma, wamara kugasoma ukagahamuka mugenzi wawe. Kuko abakobwa kera barakundanaga, ntari nk'ubu, hari nk'ubu bari gutemana. Noneho yamara kugahamuka mugenzi wawe kuko muri kugendana, agahuyu niwe nagukunze, nkagahuyu akaza akakuhereza. Ariko rero buno ntiyaho yakaguha, ubwo yahita arutanyura nanga si akarwitangira, akarwihera, akagira ngo niwe ubimubwiye. Nuko ubwo rero noneho ubwo ni butazi gusoma wa mugenzi wawe akanagusomera uko byanditse, nawe ukongera ukamwandikira. Niwe umukunda, niwe utamukunda, nawe ukongera ukakamuka akaza akakaza. Ubwo niwe wemereye mu rupapuro. Ntabwo yakubwiraga ngo wemere ngo yego. Oya, wemereraga mu rupapuro. Ubwo byagera nyuma rero, yagera nyuma niba nawe yarabigennye, wenda akabibwira nk'iwabo, ukabona iwanyu niba ari kugusaba, ukabona iwanyu bazanye, iwabo bazanye inzoga. Haraza abo batubaga ku mama. Bazaga bwije. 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 Mukajorojoro. Muzehe, kubera iki bazaga bwije? Ni mukajorojoro, niho bazanaga inzoga. Icyatumaga baza bwije wari umuco. Yari y'urusabo. Ukabona Hari igihe wasabaga ukaza bwije kugira ngo benshi bo kubimenya. Mukayinywa mukanyambura urukema, ikanywa umuryango. Umuryango wo mu rugo. Wo mu rugo gusa. Noneho bamara kunywa Wamara kubaha umugeni rero, bakazabanza bakazabona kuza ku manywa. Noneho ugahamagara abaturanyi. Naho ubukwe Ari uko bwarahiye. byaciyemo. Ubukwe bwarahiye. Wabahaye umugeni. Ubukwe ubukwe mbese bwarahiye. bumaze gushyuha. Ubwo Uretse ko ukabona niko ugahamagara bimeze. abaturanyi bakaza. Bakabona ko ariho wasabwe. Naho ari igihe cyo kuja gukwa. Ubwo babibonaga byabanzaga kuba mu bwihisho, mukabigaragaza nyuma byaciyemo nyine. Ubwo nyine bakabona bazanye inka. Bazana inka, bakazaniza basaza be. Izo ni inzoga za nyirarume. Ubwo ni uguhuruduka vuba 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 vuba, ni kera. Rero ni uko. Babikoraga rimwe. Nuko ubwo bakagushingira. Uko byabaga. Ubwo hari ijambo ribaho ngo gutera indobo nyine ubu ngubu, cyangwa se kubenga umuntu. Mukecuru, hari umuhungu wigeze ubenga kera nyine ukiri mu myaka yawe? Umwese? Babiri. Ubwo byagendaga bite se? Yabaga yitwaye nabi cyangwa nyine? Sinamenya da. Bari bumaze kujijuka. Kera uko byabaga, ba data basaba ntabwo barambagizaga. Umusaza niyo yajyaga gusaba undi umugeni, akanamusanga no mu nka, bakaganirira iyo. Umukobwa atabizi. Wa mugabo amaze gusaba umugeni, amaze kunsaba umugeni, akagenda akabyera biwe. Rero umukecuru wiwe akikorera urukano rw'amata, akagenda akajya kuganira nawe n'undi mukecuru: "Naje gusaba umugeni, nicyo cyanzanye." Umukecuru ati: "Ese none umugabo wawe ahari yaba yaragiye kuganira n'undi musaza?" Undi ati: "Yagezeyo." "Ngwingwi yamushubije iki?" "Yamuhaye umugeni. None nanjye nari nje kukumenyesha yuko tugiye kuza gutura, yuko umusaza yaganiriye n'undi, yamuhaye umugeni." Ubwo yikorera urukano rw'amatara araruzana, ati: "Noneho rero ese ntanga umugeni, ubwo mugabo yemeye ni karibu." Ubwo akaba agabanye nawe rero, agasubira imuhira. Rero noneho umugabo akazaza agatura inzoga. Nibwo wumvaga rero ngo yatuye, ariko noneho ikanywa umuryango, akaza nijoro bakanywa, wa muryango ukamuha umugeni. Noneho abaturage rero bari iruhande bazabimenya ari uko babatumiye, ariko umugeni yaratanzwe byararangiye. Nguko uko batangaga umugeni. Niwo muco wabagaho. Naho umusore ntiwajyaga kurambagiza n'umukobwa yabaga atakuzi. Ubwo rero muzehe nyine ni uko basanze muri mu mirimo buranije. Si byose. Ariko turifuza rega kujya mutuganiriza nk'abana batoya nyine, ukatugira inama, tukagira ibyo twumva tutazi n'ibyo duhindura. So rero mukecuru we yahoze ari mu nyanya, ari kumbwira ati burije agiye kugenda. Bo reka tumushimire. Agiye kutugira inama mu magambo make cyane nyine nk'abantu b'urubyiruko icyo twakora. Tumusezerere ajye mu yindi mirimo. Mukecuru, ukurikije rero kubona abana b'iyi minsi twitwara, kubona mbega, gira icyo utubwira nyine, gira inama utugira kugira ngo tuzabashe kugeza imyaka 70 nk'iyo ufite nawe. Ni Imana ibikora. Kugira imyaka nkanjye nese uwo ngana nabo bose navukiye kimwe nabo bose ntibatashe. Kugira ngo imyaka igere muri za 70 nta rubasha bwanje. Ni Uwiteka wabikoze. Urumva? Ubwo none se abankurikira bose ntibagiye? Abankurikira babiri baragiye, ariko njye ndacyariho. None rero sinababwira ngo kugira ngo ngere muri iyo myaka ngo ni njye wabyikoze, ntabwo ari njye. Ni gahunda y'Imana. None rero rwa mugani shahu, mwaje muritonda mukifata nk'abasembezi. Mushamamare muri icyo gihe. Gushamamara ni bibi, nubwo muba muri kureba ngo ni abakobwa bari kugenda mu mihanda. Mujye muramanza gushishoza. Ni ukuri, naho undi abakobwa bona bari kuguruka nk'inyoni. Ni ukuri, mujye muramanza gushishoza. Njye nicyo nabahana. Mumanze gushishoza, mumanze mugere iwabo, mumanze murebe uko ameze. Hariho n'umukobwa ushobora kukubwira ngo njyewe ngo turakundana, naho iwanjye ndi umutindi, maze akavuga ngo iwacu, akakwereka iyo nzu ngo niyo yabo, kandi njyewe ndi gutaha muri iyi. Ukamusabira hariya kandi iwabo ari hano. Mbega akihakana iwabo. Yego da, barahari rwose. Barahari. Barahari pe. Barahari rwose. Ubwo nicyo nababwira, nta kindi nabona. Mukecuru, murakoze cyane. Rero reka nkureke ujye mu mirimo, ariko tuzagaruka, tuzajya tuza tubasure. Tuzajya tuza tubasure tuganiremo. Reka namuzereraho rero, inka yo ntabwo iragenda, igiye kudusezerera natwe. Reka tureke mukecuru aba agiye mu mirimo, nta kibazo. Mukecuru, akoze cyane. So rero bakunzi ba MX Empire, tugiye gusoza ikiganiro cyacu, tugiye kureka umusaza nawe yajye mu yindi mirimo, burije. Muze rero, wakoze cyane, wakoze cyane kubw'umwanya wawe waduhaye. Reka tugushimire cyane. Ubwo gira ijambo rimwe ubwira urubyiruko bitewe n'ibyo ubona nyine, cyangwa se nawe n'imyaka ubona turimo. Gira inama imwe watugira dusoze ikiganiro nk'abana batoya. Yewe. Tugira inama. Inama nabagira se ni nk'iyi? Bo tugira inama, wenda urebye imyitwarire y'urubyiruko ruri hanze aha muri ino minsi, tuvuga ati Bo reba, ndaragiye. Muzansange mu rugo, tuzaganira. Sawa.